bakwiye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa twarigiye bugiye kwira niba ari ugufasha fasha hakiri ku manywa niba ari ugutera inkunga umuntu mutera inkunga niba ari ukumugurira inkweto mugurira inkweto hakiri ku manywa ejo sahawe undi nkunda kubwira abantu ntituzi uyu munsi ariko ejo ntabwo tuzi ngo bizaba bimeze ejo bikarangira wapfuye dukorera Imana nkwiye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa Alamaza wenyine na imirima yarumba singiri chosoloma naona pusha amatungo alamaza na imirima yarumba singiri chosoloma naona pusha amatungo alamaza wenyine naona terwa n'umwanzi Yesu ni umpagije jajanesha kubwa Yesu alamaza wenyine naho nahanwa n'inshuti niko bamumereye niwe nshuti rutisindi alamaza naho nahanwa n'inshuti uko bamumereye nkabona niwe nshuti rutisindi alamaza wenyine uko nzagera mu rupfu Yesu azaba mpagije yajyana zanjaniwe nduhuke Yesu azaba mpagije zaba nambutse rwa ruzi zamucenge mu ijuru zamwirebera mu maso Yesu azaba mpagiza rero nambutse rwa ruzi wende mu ijuru zamwirebera mu maso Yesu azaba mpagije haleluya haleluya amen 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 naho nahanwa n'inshuti na Yesu niko bamumereye niko bamumereye Yesu nawe niwe nshuti iruta izindi nshuti zose kandi inshuti imeze nka Yesu niwe nshuti iruta izindi zose naho naterwa n'umwanzi nazanisha kubwa Yesu niwe nshuti iruta izindi nshuti zose uko bamumereye rero natwe niko bagomba kutumerera muri ibi uko Yesu bamumereye yaravuraga abarwayi yagumuraga impumyi akazura abapfuye mbese akagaburira abashonje abambaye ubusa akabambika ariko igihe carageze baramuhinduka rero baramuhinduka kandi niwe nshuti yari inshuti yabo abo yagiriye neza nibo bamushyize ku musaraba abo yabambwe nibo bamwishe ariko Yesu ngo ntabwo niwe nshuti y'ubutinzi zose nawe niko bamumereye ntugire ngo ntabwo abo wagiriye neza aribo bakugirira nawe Yesu rero mwese turi tuzindi zose nagera mu rupfu azanjyana iwe nduhuke yaba nambutse rwa ruzi zamukenge mu ijuru zamwirebera mu maso amina amen nambuke rwa ruzi mwirebere mu maso ijambo ry'Imana rero yanditse muri Yohana ibice 9 umurongo wa mbere haravuga ngo Yesu akigenda ari n'abigishwa be we yahuye na muntu wavutse ari impumyi baramubaza bati ariko mwigisha uriya muntu niwe wakoze ibyaha bameze kuriya nangwa n'ababyeyi be Yesu aramubwira ati ntabwo ya muntu yakoze icyaha n'ababyeyi be bakoze icyaha ahubwo ko kugira ngo imirimo yanjye izerekanirwe muri uriya amen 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 haleluya amen Yesu amubwira ati uriya muntu nta byaha yakoze n'ababyeyi be ntabyo bakoze ahubwo ko ari kugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri uriya muntu amen nuko ati nuko ngo baravuga bati ngo nuko iyo mpumyi
barabibaza bati ninde wakoze umuntu ati ni umuntu ntabwo muzi umuntu wakoze ibi ngibi ku munsi w'isabato ni ati ntabwo mbizi nuko Yesu ngo nuko ngo baramujugunya bamujugunya gusa ngo uwo muntu ariko ngo ngambise ngo nkwiye gukora imirimo nkwiye gukora imirimo y'uwatumye hakiri ku manywa kuko hari igihe bugiye kwira sinde ndashobora gukora nuko abikishwa avuga bati bahita kugira ngo uriya muntu cyatumye aba kuriya yakoze ibyaha ariko abantu babonaga umeze ese wewe wazanye ibiri ukariso ntaribi nyine mbwire ndisoma nuko Yohana kangahe ibice 9 Yohana ibice 9 mu wa mbere aravuze ngo Yesu akiza uwavutse ari impumyi umurongo wa mbere yavuze ngo akigenda abona umuntu wavutse ari impumyi abigishwa be baramubaza bati mwigisha ninde wakoze icyaha ni uyu cyangwa ni ababyeyi be ko yavutse ari impumyi gatatu aravuze ngo Yesu arabasubiza ati uyu nta cyaha yakoze cyangwa ababyeyi be ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we kane nkwiriye gukora imirimo y'uwantumye hakiri kare hakiri ku manywa bugiye kwira ni igihe umuntu atakibasha gukora gatanu nkiri mu isi ndi umucyo w'isi gatandatu amaze kuvuga atyo acira amacyanwe hasi ayatobesha akondo akamusiga ku maso karindwi aramubwira ati genda wiyuhagire mu kidendezi cy'Isilowamu hasobanurwa ngo yaratumye nuko aragenda ariyuhagira agaruka ahumutse amen namena nushakurekera iryo jambo bwo nibyo nikuze ko tuganira muri aka kanya nyine ngo Yesu banagendanaga n'abigishwa bakafata inzira bakagenda yakoraga ibitangaza bari kumwe akabona izo mpumyi bari kumwe akazura abapfuye bari kumwe bamureba agakora ibitangaza bari kumwe nawe ariko ngo bageze babona n'uwo muntu wavutse ari impumyi nyine ngo kabumburaga bakavuga ni muntu se mana biki n'ibiki bakavuga amagambo ariko ngo baravuga bati mwigisha uyu muntu wakoze icyaha ntabwo n'ababyeyi be rero naho Yesu avuga ati oya uyu muntu nta cyaha yakoze n'ababyeyi be nta cyaha bakoze ahubwo ko kugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we muri uyu muntu ati nkwiye gukora imirimo y'uwantumye akiri ku manywa kuko ari igihe kigiye kugera bukira simbe gikora nuko ngo aragenda atuba kondo agashyira ku maso ashyira kuri ya maso ya wa muntu yahumuka imaze guhumuka jya kwiyuhagira mu kidendezi aragenda iriyuhagira iza ihumuka ubwo rero babonye babandi yahumutse babandi babanaga nawe babonaga ari gusabiriza yicaye ku nzira baravuga bati niwe abandi bati woya ntabwo ari we abandi bati nyamara niwe abo abandi batasa nawe ntabwo ari we ahubwo nusa nawe ariko yari we warine hari Imana izakora igitangaza kuri wowe bamwe n'ubu batangira batuja impaka baje impaka bakugira impaka bati yasirine tuzi oya bandi bati bati niwe bandi bati oya batabwo nusa nawe bati asa nawe umunsi ngema mona umunsi Imana ibyo biro birindwi bazatangira bamwe ati niwe cyangwa si batariko asa nawe ndi kubona umutwe ari uwe cyangwa se ndi kubona amenyo araye ndi kubona amaso araye ariko ntabwo ari Imana idukorera ikintu abantu batuyoberwa baje impaka amen baje impaka we bamugira impaka abandi bati niwe bandi bati siwe bandi batasa nawe baramwegera
bati waya niwe baramwegera basanganiwe bati tugira uwaguhumura ati no mugabo ntamuzi ninde ati ko simuzi ati no mugabo witwa Yesu uwo Yesu bati genda si ngo bamushukunyanza baramusunika genda sanga uwo Yesu arige baza gusunika bati sanga uwo Yesu ati naje ndamusanze nuko ngira musanga nuko oya ngo bahamagara n'ababyeyi be uyu mwana wanyu yavutse ari impumyi bati yavutse ari impumyi wese ndi ndo muhumuye ngo nawe n'umugabo ni mumwibarize baramwibariza bati sinone n'umugabo ni mumwibarize bati ni ndo guhumuye ati n'umugabo wavumuye witwa Yesu tungo baramusunika basanga uwo Yesu noneho Yesu nabamenye ko ibyo bakora byose bagukugesa bagari kubireba ibyo bakora iyo mpumyi byose bakamusunika bakamujugunya hasi yarari kubireba nuko ngaraza ati mbese uzi waguhumuye ati ntabwo muzi ati ni njyewe ati ni njyewe wabukoze nuko nuko ikurikira Yesu gutyo kuko abafarisayo bari bamusunitse bamujugunye hari igihe rero kigera besi bakasanwa gusuni ibibazo byaza besi ariko Yesu gakwiye abari kureba akicecekera ubwo abafarisayo baramujugunya nuko Yesu aramurabuza nyamara hari igihe bene wacu batujugunye Yesu araturabuza Satani akakujugunya abadayimoni bakagute ariko Imana ariko Yesu akakuraruza n'abamarayika bakakuraruza uye gukora imirimo y'uwantumye hakiri kumanywa hari igihe bugiye kwira kandi twakoze hari igihe abantu bakurebaga bakabona uri umukene bakubwira yagusuke gamo ukahura n'ibibazo abantu bakakureba bakavuga batuye yabuze ubwenge batuye nta bwenge agira iyo akora guca na guca akagira guca na guca aho bameze nk'uko abandi bameze ariko nta bwenge wabuze ahubwo ni isaha y'Imana itari yagera kandi nta byaha wakoze nangwa ababwiye ngo babikore ahubwo ni Imana igihe c'Imana kikabicana niko Imana iba yarabishatse nta muntu wangaga kuba neza ntabwo mere nk'uko abandi bameze umva wakwemera kwambara ubusa abandi bambaye ntabwo wakwishimira kuburara abandi bari kurya niyo ariko Imana yabishatse niko bigomba kuba kuko isaha y'Imana iyo yageze ikora ibyo abana b'abantu bananiwe nibyo Imana ikoraga ibyo abana b'abandi badashoboye bikabikora kandi ubwo Imana ikora ntabwo ntiyakorera mu biti ikorera mu bantu igakorera mu bantu ntabwo Imana izava mu ijuru n'amaguru ngo tuyibone ahubwo izakoresha abantu bayo nibikoreshaga bigakora ibitangaza bati Imana yacu turayishimye kuko ikoze ibitangaza haleluya ubwo rero nta cyaha ababyeyi bacu baba barakoze nangwa ngo twebwe tubikore ahubwo ni Imana barasatse kugira ngo yerekane imirimo yayo yerekanirwe muri hari igihe mpfaga hano nkagenda nkagera mu rusengero bati kuko Imana ni Imana abantu babona ati kwigendera uvuga Imana kuko Imana ari Imana umuntu utareba yagenda gute akafata inzira akava mu rugo akagenda bite ni Imana ubwo Imana rero imirimo y'Imana iba yerekaniwe muri iyo kuri kubona bamugana abantu bavuga bakabikora bizikira akugiriye neza abantu bameze nk'abirwaga ku muhanda bari gusabiriza bari kuvuga none wowe ukabona ubayeho neza nta bera Imana Imana ikandindana nabo tubana nabo mu rugo nabo bakabigiramo uruhare Imana igakoresha nakubwiye ko yakoreye no mu buyobozi bwa leta yacu umubyeyi wacu yita ku natwe dufite ubumuga natwe aravuga ati nabariya ni abantu nawe atwitaho umubyeyi wacu Paul Kagame perezida akwitaho agatabo abantu ntibagomba kuguma mu bwigunge ahubwo nabo bagomba kuba kuzaho abandi bari n'abantu nabo bagomba kugirirwa neza ubwo rero ubwigunge tukabuvamo nabwo tukajaho abandi bari tugashikwa kugira ngo ntaho yatwege umva wowe ibi ntabwo leta yabwe nabyanze ntabwo icyo kintu kibaho umuntu bamuhezaga mu nzu bakamupfundikira akaza
ave mu nzu ndababwira ko unari umenya ko n'urwo rugo rubagamo n'umuntu n'ukuri ariko ubu oya ntariko bimeze turashima Imana Imana rero uko Imana hari ico yakoze amen ari kuvuga ngo rero nuko rero mu maze ukwiye gukora imirimo y'Imana amen ribabwira cyane baryumve bashobora kuba bataryumvishe bakwiye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa twarige bugiye kwira niba ari ugufasha fasha hakiri ku manywa niba ari ugutera inkunga umuntu mutera inkunga niba ari ukumugurira inkweto mugurira inkweto hakiri ku manywa ejo sahawe undi nkunda kubwira abantu ntituzi uyu munsi ariko ejo ntabwo tuzi ngo bizaba bimeze bavuga ngo nzakorera Imana ejo bikarangira wapfuye dukorera Imana nkwiye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa kuko bugiye kwira kandi iyo bwije haba hari umwijima ntabwo ubasha kubona umuntu ntabwo ubasha kuvugana n'undi muntu kuko buba bwije rero kora imirimo y'uwagutumye hakiri ku manywa butarira ugiye kudusengera mu isengesho nk'abantu tudafite kwihangana hari ukuntu umuntu ageragezwa agatakaza kwihangana n'ibyiringiro bikagenda ahubwo ndagira ngo udusengere Imana yongere kuduha kwihangana hari umuntu wanditse muri comment aravuga ngo uyu muntu atubera isomo Yohana 16 umurongo wa mbere Yohana bice 14 haravuze ngo ntimuhagarike imitima yanyu mwizere Imana nanjye munyizere mu rugo rwa data hari amazu menshi iyaba adahari mba mbibabwiye kuko ngiye kubategurira ahanyu 3 kandi ubwo ngiye kubategurira ahanyu nzagaruka mbajane iwanjye ngo aho ndi namwe muzabeyo kandi aho nja inzira murayizi 5 Toma aramubwira ati databuja ntituzi aho uja inzira twayibwirwa niki amen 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 mine Yesu isiko yabanaga n'abigishwa n'ubundi Yesu yamaze iminsi imyaka 33 hano mu isi ariko imyaka 3 yagendanye n'abigishwa be baragendana bose nyine nababwiye ko yakora ibitangaza bari kumwe bari kubireba igihe kigeze Yesu agiye kubavamo arabahamagara arabateranya abashira hamwe agiye kubakurwamo arabahatuzuzanya abashira hamwe arabahamagara nuko arababwira ati ni jewe nyine ntuza umutwamagabo navuga ngo ni nje nzira n'ukuri ni nje bugingo kuko ntawe uzagera kwa data atari nje umujanye abashira hamwe ati ni nje nzira ni nje kuri nje bugingo ntawe uzagera kwa data atari nje umujanye nuko aravuga ati ndimuhagarika imitima yanyu mwizere Imana nanje munyizere kuko mu rugo rwa data aho ngiye hari amazu menshi yaba yatariyo mbababwiye ko ntayariyo ariko ubwo ariyo ndababwiye ngo amazu menshi kugira ngo ngiye kuja namwe ariyo musaba kandi iyo nza inzira murayizi aho inzira murayizi nta muntu ko inzira aba inzira nta muntu weko kuko icaha mbese nta muntu weko ko icaha ari icaha nta muntu weko kuja kwiba ari icaha wayoba ko gukora icaha cy'ugusambanya ari icaha ariko wayoba ko kuroga no kwica ari ibyaha nuko rero aho babo aho kuja inzira turayizi Yesu tomati none ko twabibwirwa n'iki kuko aho inzira ko tutayizi twabibwirwa n'iki nabyo nize ati nije nzira nije kandi koko nta handi nzira iri yo kugera mu ijuru ni Yesu ni kwa Yesu
nuko ati ntimuhagarike imitima yanyu mwizere Imana naje mu isi. Ubwo kwa data hari amaso menshi abatari mbababwiye ko ntayo ariko ubwo ahari nababwiye ngo ariyo muzazemo ihondi namwe ariho muba. Ndakwifuriza kuzaja muri ayo mazu naje niko nifuza. Ndakwifuza kuzaba upfa igishaka Imana ari mwihere iraringereka Yehova baraza bansanga hano nicaye mu bwo hukumuje bati turakuze kukumenyesha ko mwisi ariho tuzaba muri gaya mazu menshi yo mwisi niyo tuzabamo. Ndababwira nti mbabwire mwewe njyewe aho njyewe nzaja mu ijuru nta kinini kurimbanira ni mu ijuru. Bati nta juru rihari rirahari bati rirahari njyewe ndi kurimbanira iyo si muzaye kumema ntayo nzabamo muzaye bati bwanditse ako kanya Imana imishurira ijambo ngo babwire muri Yohana ibice 12 umurongo wa mbere. Mbwira abo bari waje nisoma muri Yohana ibice 12 umurongo yarasomye nazo gusoma navuga ati nta kintu navuga. Yesu ahaguruka abona abayoboke be bariruka baragenga kanyuma n'umurenge utangaza. Ntuhagarike umutima nanjye simpagarike umutima. Twe twese ntiduhagarike imitima yacu kwizera Imana na Yesu tumwizeze. Ubwo rwa data ari amaso menshi ugiye kudutegurira nanjye yagiye kuntegura nawe twe twese abo yacunguje amaraso ye bose igiye kubategurira ayo mazu kugira ngo abari nabo ariho basaba. Haleluya, amen, amen, amen. Nuko rero Yesu niwe nzira no kuri n'ubugingo. Nta muntu n'umwe wagera kwa data atanyuze kuri Yesu, atanyuze kuri Yesu ngamujane. Nuko rero jambo ry'Imana namufite yasize ku mutima nayo ngayo Imana nibishima tuzasubira. Amen. Dusengere. Amen. Mana yacu Amen. Isangire Uwiteka Imana ngingo kuri umugoroba y'amasaha. Mwami Mana yacu ngushimiye kwemeye ko uyu mugaragu n'umusha wawe bagera hano batera intambwe baza aha hantu bakabageza hano mu rugo rwacu Mwami. Ndagushimiye cyane nguhimbaje Mana nkweretse Imana amaboko nyatunze yaranguhaye icubahiro. Uwiteka Imana nyir'ingabo Mana yabuhamu na Isaka na Yakobo kandi Mana yacu maso menyekane ko Imana bigaragare kuri Imana yacu. Oh haleluya, haleluya. Mana ndagushimye Mana nkurambuye amaboko ngo haleluya. Uri wo gushimira wo guhimbazwa gushirwa hejuru no gupfukamirwa no kuratwa. Izina rye mfite imbaraga mu bushobozi bwa Yesu. Isanga Imana kuva mu gitondo wabanye natwe ne tugeze kuri amasaha zinaje nirihabwa icubahiro. Amasaha y'umugoroba Mwami manjije nawe Mana icambere ngusabye kugira ngo aririnde umweze nanjye nyeze uriya musore umweze twese twezesha amaraso yawe wavuye ku musaraba wa Golgotha. Mana twaravuze turacumura dutekereze turacumura aho twagize intege ngo tubabarire aho twacumuye tweze aho twatesha tubabarire Mwami. Uwiteka Imana nyir'ingabo twezesha amaraso yawe Kristo. No haleluya, haleluya. Mana dukeneye kwezwa nawe dukeneye imbabazi zawe n'izina ryawe Kristo. Mana we turabanyabyaha n'abanyantegeke iyo tuvuze turacumura twatekereza tugacumura. Ayo Uwiteka Imana uje kutweza no kudutunganya turebana amaso y'imbabazi tukugireho umugisha. Nasankayo data wera maze kutweza no kudutunganya. Waravuze Mwami Imana yacu nukurinda sende Kristo dore umujyawe n'umugaragu wawe bateye intambwe baza hano banyuze ku mago menshi baza hano muri uru rugo. Ndabasabiye umugisha basabiye umugisha Kristo umugisha utagabanyije uvuye mu ijuru. Ndabasabiye Kristo kugira ngo Mana intambwe bateye Mana bakubire 90 Mana bakubire Mana data wavuze ngo uzatera intambwe Mana imwe uza gukubira intambwe 99. Ndabasenge Uwiteka Mana umugoroba kandi hari ibibagoye n'ibibagishe wa Mana we ndabikweretse kugira ngo tubatabara uzabarengere uzabarwanirire uzabagirire neza uzabaho twese uri
uri mu ijuru haleluya uri mu ijuru ryawe ryera uri mu ijuru ry'ibisubizo hari ibisubizo bya Rine Uwiteka aho birura hasi wabikunda ukabimuzanira ibisubizo by'uriya musore aho birura hasi Yesu wabizana bana ukabizana ukabibatunjumuraho Uwiteka izina ryawe rigapfa icubahiro uravuze ngo tugiye gukora imirimo y'uwadutumye hakiri kare hari igihe kigiye kugera umwami bugiye kwira nitube tugikora kuko ari mu gicuku ariko ndasenze haleluya bakubire neza rwose dusenge urugo rwacu umuryango wacu twese tugirire neza Yesu mikongo y'ababaruwe Rine ndetse umuryango w'uriya musore ndabasenge nyagasani Mana ishobora byose kandi n'ukuri Kristo Mana data wa twese Mana utange n'imbaraga zo kwihangana ubona ntacyo dufite tudashoboye kwihanganira Mana waduha imbaraga zo kubyihanganira aribyo Mana tudashoboye turabishoboye Kristo biduhagarikishije imitima yacu Uwiteka Imana nyir'ingabo ibyo wabikuraho baduha imbaraga badaguhagarika umutima yacu ngo tukakwizera nataka tukamwizera kuko ngo hari amurugo rwawe hari amazu menshi bagiye gutegura kugira ngo aho turi natwe aho tuzaba kuko aho inzira turayizi Yesu ntawe uyoboye ko gukora ko Mana kwiba no gusindana ibyaha ariko Yesu urabizi kandi niwo nzira niwo kuri niwo bugingo ntawe uzagera kwa data atari wowe umujanye urakoze Yesu ndagushimye ndaguhimbaje muri aka kanya nkaka ndasenze Uwiteka uve gusenga no kwinginga kwanjye kandi ni ukuri ngo abantu bakigenda barigishwa kuvuga ngo uriya muntu yakoze ibyaha nangwa n'ababyeyi be bavuze ngo kwakugira imirimo yanjye yewe Imana yerekanirwe muri we kuko haleluya hari abantu babona abantu bagenda Mana babaje bawe bakavuga ngo hari ibyaha twakoze nangwa ababyeyi bacu ariko ntabyo bakoze Uwiteka we kugira ngo imirimo yawe yerekanirwe muri twe hamaze izina ryo rihabwa icubahiro urakoze Yesu ndagushimye izo twirukanye isani n'imiyaga n'imyuka nizingikiranya mu byacu mu izina rya Yesu turayirukanye turayitwitse mu izina rya Yesu Kristo haleluya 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 mu izina rya Yesu Kristo haleluya nizingikiranya mu byacu mu izina rya Yesu turayirukanye turayitwitse mu izina rya Yesu Sage tubasumubashe izo Imana reka abamarayika bamanuke bagwa ubugingo bwacu bati imiryango yacu n'ingo zacu n'ibyacu n'abacu Uwiteka we Mana we haleluya haleluya izina rye rifite imbaraga n'ubushobozi nuko tugeze dore amasaha ya saa 9 niho Petero na Yohana bazamutse umusozi witwa Rwiza basanga ikirema cyari cyaraheze cyoraga gisabiriza ariko haleluya ariko bamaze kuhagera nuko ngo baragicira bavuga kiti abo bantu barampa Yesu ariko ngo Petero na Yohana kirabatumbira kirabasaba Petero na Yohana bavuga bati ifeza n'izahabu ntabwo dufite cyo dufite tugiye kukigwa mu izina rya Yesu haguruka ugende kirema kirabambugaduka kiragenda kinzirana mu rusengero nabo nuko gishimbagurika kiguhimbaza nuko wabibonye bose bahimbaza izina ryawe ariko natwe mu masaha y'umugoroba niwo akoraga ibitangaza izina rye rihabwa icubahiro kora imirimo n'ibitangaza hagati muri twe rero izina rye rihabwa icubahiro bagiye gufata urugendo baragiye bigendane no bashimbere bagukurikire Mana we undi ntambwe z'ibirenge byabo ntambwe ya mbere biyawe iya kabiri biyabo iya gatatu y'amarayika kandi Kristo Mesiya wo barindi impanuka Bana data twese bari abazima ndabasaba shitani yose yitegure izina rya Kristo kandi naho bari burare Yesu urarane no bicuku bw'ijoro ubiyereke Mana umunsi wose bakubone mayereko bakubone mwijwi rye bakumve Yesu haleluya amen igihe gikwiriye Mana mushima ko twongera guhura none tuguhimbaza izina ryawe urakoze ngushimiye cyane ko byumvise kandi kugize neza muri byose wananiwe kwihangana bihanganire ufite ibigezo ndabakweretse ufite intambara barwanirire ibibazo bare Mana abafite ibibazo bikemura afite ibyifuzo bisubize ababaye ubusa bambike abashonje bagaburire abarwayi bakize mu izina ryawe Yesu abafite ibibazo byose ntabashe kurondora byose ugico wabikora kuri Imana ifite imbaraga n'abari munsi y'imbohe bose bagereho n'abatarakizwaga kizavuba byose witeka Imana nyir'ingabo
kugeza ubwo mwami Imana urakoze mushimiye cyane kubyumvise mushima ko twongera guhura Mana zawe turi guhimbaza izina ryawe urakoze mushimiye kubyumvise kandi kubikoze mu izina ryawe Yesu amen. Amen.